ikintu cy'ambere umuntu yanashingiraho kigaragarira buri wese no kuba Department y'Abanyamerika ihirikira ku Rwanda kiriya gikorwa cyabaye igikorwa giteye isoni, igikorwa kibabaje, nta n'iperereza, nta nagete, nabo ubwabo mu byo bavuze mu itangazo ryabo ntacyo bavuga bashingiraho kugira ngo bavuge yuko ari u Rwanda rwabikoze, ari ingabo z'u Rwanda zabikoze. Iyo ngiyo ni imvugo imaze igihe yarashyizweho na guverinoma ya Congo, aho umuyobozi wose agiye uwo ari we wese guhera kuri perezida wa repubulika kugeza no ku bandi bose byo guhirikira ibintu byose kuri guverinoma y'u Rwanda cyangwa se ku ngabo z'u Rwanda. Ntago rero bisobanutse kuba na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ijya muri uwo murongo uwite avuga ngo ibisasu byarashwe mu nkambi, ngo byarashwe n'ingabo z'u Rwanda, nk'aho u Rwanda se rwaba rurasira iki mu nkambi? Ibi ngibyo ni ibintu bidasobanutse, cyane cyane yuko hari n'imiryango itandukanye yarangije kugaragaza ikorera hariya muri Congo hafi y'izo nkambi cyangwa muri izo nkambi ko ingabo za Congo n'abo bafatanyije wa Zalendo FPD, ingabo z'u Burundi, abacanshu, abamisioneri bavuye i Burayi aho muri Sadeke, ko hari ibisasu bya rutura biri mu nkambi bakoresha barasa n'abo barwana nabo. Yego, murakeka ko Amerika yaba yabitewe n'iki? Ibyo ngibyo naba mvugiye Amerika, twebwe icyo tuvugaho n'icyo tubona yavuze koko cyangwa yashyize mu nyandiko, kumenya icyo yashingiyeho, kumenya icyabiteye ntago nabasha kuyivugira. Ikigaragara yuko umuntu ashobora kuvuga ni ibyo yavuze n'ibyanditse, kandi icyo yakongera ni uko bigendanye cyangwa se bihuye neza n'ibyo guverinoma ya Congo nayo ubwayo ivuga, aho gushingira ku nk'abanyamerika nibo ngiye kuvugaho, aho bashingiye ku kubona yuko iyo guverinoma yananiwe gukemura kiriya kibazo cy'umutekano, guverinoma yananiwe gukemura ibyo abaturage bayo bayibaza. Amerika aho yarebye iyo guverinoma itanashaka gushyira mu bikorwa ibyemezo byafatiwe hano mu karere, kuko mwarabibonye n'ingabo za East Africa zagiyeyo, guverinoma ya Congo ikora ibishoboka byose irazirukana. Ibyo bihugu by'i Burayi bihanganye nicyo byagombye kureba, kuvuga kuti kuki mu karere bagerageza gufasha igihugu nka Congo ku bushake ntawe bashyizeho igitutu, bagafata ibyemezo bigatangira gushyirwa mu bikorwa, ibyemezo bijyana mu biganiro, ibyemezo bijyana mu nzira y'amahoro kugira ngo ikibazo gikemuke, Congo igahitamo kujyana ahubwo mu ntambara ihamagaza abo mercenaires, ihamagaza izindi ngabo, ihamagaza indi mitwe, aho ugasanga aho kugira ngo banenge ibyo bintu, aho kugira ngo batange inama mu buryo bwo gushyira mu bikorwa ibyemezo byafatiwe mu karere, ahubwo barashyigikira Congo yagaragaje ku mugaragaro ko ishaka intambara. Hari n'ikintu tutakwibagirwa, namwe mbivuga mu minsi yashize, ubwo umukuru wa Congo yahamagariraga abantu ngo bashaka guhirika ubutegetsi mu Rwanda ko azabafasha, ibiriya bintu ntabwo bigomba gufatwa nk'imikino cyangwa nk'amagambo, niyo yaba yaravuze mu gihe cy'amatora, ariko byaravuzwe kandi bivugwa na perezida wa repubulika. U Rwanda rero rugomba gukomeza gufata imigambi yo kubungabunga ubusugire bw'igihugu, ariko ntabwo ruzajya kurasa mu nkambi, abantu baraguwe baragutse bamerewe nabi, ntabwo ari ibisasu by'u Rwanda bajya kubongeraho. Yego, ibi bivuzwe mu gihe n'ubundi perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Antoine Felix Tshisekedi ari ku mugabane w'u Burayi, aho n'ubundi akomeje kumvikana asaba umuryango mpuzamahanga n'amahanga gufatira u Rwanda ibihano. Ibi kuba bihuriranye mu bifata mute? Nyine nicyo kitumvikana, aho ibihugu asura kuba yavuga bwo yabivuga, kuko mu kanya tubonye n'irindi tangazo turaza kuri sose ngo neza turebe niba ari ryo, kuko niba ari ryo koko ryo ryakozwe n'umuryango wunze ubumwe w'u Burayi, bo ntago navuga ngo bahutse ngo bavuge ngo ni kanaka cyangwa ni kanaka warashe. Kuba rero agenda abivuga ibyo ngibyo byo nta gishya kirimo, ikigaragara ni uko ahubwo igihe cyose amaze abivuga ntacyo byakemuye, ahubwo bisubiza inyuma, bisubiza rudubi ibiri kubera muri kariya karere. Ngarutse rero kuri ibyo bihugu asura, ubajije iyo miryango itandukanye isa n'ijya gufata uruhande rwa guverinoma ya Congo bakasa n'abagira imvugo imwe, ni ibyo kunenga yuko kuko ntago
barusha abo bose bo hakurya mu birometero 6,610 ntago barusha abakuru b'ihugu bahano mu karere kumenya no gusobanukirwa ikibazo kirimo kibera mu marembo y'ihugu byabo kimwe gikora ku mbibi z'ihugu byabo kugira ngo rero umuntu buri gihe ajye kwitabaza abo hakurya bakajyana nawe muri uwo mujyo mu kuvuga bimwe batanagenzuye ibikorwa byakozwe no mu karere ariko bikabangamirwa na guverinoma ya Kongo ku mugaragaro aho ngo harimo ikibazo no kubasaba yuko babanza bagashishoza bagashyigikira ibikorwa byo mu karere kuko abakuru ntago aribo barusha bahano kumenya uko ikibazo giteye ntago aribo barusha ubushake bwo gukemuka kuko ingaruka ziba ziturutse ku mutekano muke mu burasirazuba bwa Congo zibanza kugera ku bihugu bituranye imbere yo kugera ku banyaburayi yego muravuga ko hagomba kuba gukorwa iperereza ryimbitse ryigenga umuntu avuga ngo ninde warikora nibande barikora ese ni iki cyakwerekana ko ryo ryakwizerwa mu gihe ryaba rikozwe ubwo ndi kuvuga mu bikuye muri itangazo u Rwanda ntabwo ari rwo rwagena abarikora rura risaba gusa kandi abarikora batabogamye ntibabura ntabwo babura rwose hari ubushake bwa politiki hari ubushake bwo kugira ngo iperereza rikorwe rigaragaze neza uwabikoze iryo bara ntago yabura ahubwo akibaza impamvu igisasu niba kiguye bitararenga n'amasaha 8:12 bishyirwa ku Rwanda ako kanya hari n'abahari bashobora kubaza nta perereza ryabaye ibi ngibi ni ikibazo kandi bigakorwa n'igihugu nka Amerika yabikoze yigeze no kuba umuhuza muri iki kibazo hagati y'ibihugu byombi urumva yuko niba wari umuhuza hagati y'ibihugu byombi ndetse ejo n'ejo bundi ushobora gukomeza ako kazi cyangwa se ubwo bufasha bw'ubuhuza niba utangiye kubogamira ku ruhande rumwe ni ikibazo umuntu yakubaza ati se ejo uzongera guhuza abantu gute watangaje ibintu bitanafite icyo bishingiraho n'ubumenyetso cyangwa se iperereza ndoro turi rwose kuri icyo kibazo cyawe iperereza ribaye ntago ritabogamye ntago habura urikora ni haba muri Afrika haba mu bihugu by'Uburayi by'inshuti ibyo bazo mvuga nti bijye bije gutanga umusada cyangwa gufasha igihe ibindi byagaragaje ko byananiwe cyangwa bikene kuko umusada haramutse bavuze ati hari iperereza rikozwe ritabogamye ntago habura abarikora yego turabashimiye cyane murakoze cyane